Okay, murakoze cyane. Nari ndimo kubibwira ndi umumama mureba, nitwa Mukandamutsa Elizabeth, ndi umumama w'imyaka 47, ndubatse 48, nari nikuyeho umwe, sorry. Mfite abana 7, mfite A0 muri accounting na finance. Nakoze umwuga w'ubwarimu mu gihe cy'imyaka 23. Hanyuma uyu munsi ngiye ugiye kubagezaho ikiganiro, ngiye kubabwira ibintu numva, ibintu nkora, ibintu mbamo, ibintu by'ubuzima bwanjye. Na joininze nagiye muri Forever mu mwaka wa 2017, mara umwaka nkora mbivanga no kwigisha. Hanyuma iyi myaka 3 guhera muri 2018 kugeza ubu ngubu ndimo gukora Forever ndi full time. Nakazi nkora nishimye, ni business nziza cyane. Details detail muraza kuyabona nyuma, ariko igihari nuko nifuzaga impamvu yanjye yatumye joining business, nifuzaga kubona byibuze 200,000 kandi mfite umwanya wo kwita ku muryango, kuko akazi k'ubwarimu murakumva amasaha yose kuva saa 12 za mu gitondo kugeza saa 12 za nimugoroba nabaga ndi ku kazi. Hanyuma no gutaha murabizi, wenda batari abarimu ntimubizi, ariko gukosora even no muri weekend wanagenda ukabona akantu ukavuga uti iki kintu cyaba imfasha nyigisho. Mbese mu by'ukuri ubwarimu ni ubuzima bwose. Simvuga ko ari bibi, ariko nanjye nari nkeneye noneho kubaho. Rero ahangaha nabonye business impa ubuzima, ikampa amafaranga, ikampa n'umwanya wo kwita ku muryango. Twakomeje. Yes, ahangaha rero turi abantu batandukanye. Nk'uko nabibabwiye, ngewe mfite icyo nifuzaga. Ntangira business navuga ni byibuze Nyagasani mbonyemo 200,000 gusa, nkabasha gukemura utubazo tw'umuryango, ariko byibuze nkabona umwanya wo kurera abana, umwanya wo kuba mu rugo. Ahangaha rero nawe watumiwe, banza unshimire umuntu wagutumiye. Ni ukuvuga ngo yagutumiye kubera ko akuzi, kubera ko muziranye kandi agukunze. Birashoboka ko uyu munsi wavuga uti ubuzima nari ndimo ndaburambiwe, cyangwa se ndashaka ikindi kinyongera. Ndashaka wenda inzu nziza, ndashaka gukora ingendo covid itaraza, ariko n'ubu birakorwa. Ndashaka amashuri ni ngewe cyangwa se n'abana, ndashaka kubaho neza, ndashaka kugura imodoka numva nifuza, ndashaka se amafaranga yiyongera kuyo mbona ku mushahara. Impamvu ni nyinshi cyane, icyangombwa ni uko uyifite. Iyi business ndababwiza ukuri, niba ufite impamvu ituma washaka gukora iyi business, ndakubwiye business ishobora kuba iyawe. Twagiye. Yes, iyi business rero ukuntu itangira, navuga ngo ni ibintu byiza cyane. Nongeye gusabira umugisha Prof Eugene na mama Jeanne. Aba ni ababyeyi banjye muri business, ni ababyeyi nubaha, nsabira umugisha iteka ryose. Nibaza ukuntu mu by'ukuri umuntu agukunda akakugurira bombo, aragukunda akakwereka umurongo, ariko hari n'ugukunda mu buryo utamenya, ku buryo urukundo mbona uyu munsi nkesha upline ntabwo rugira urugero. Umuntu aragutwerera akaguha 100,000 ukabona yakoze igitangaza na 500. Muraza kwiyumvira uburyo ki mu by'ukuri aba babyeyi nkesha Imana ari kubagira ari igitangaza. Noneho muri iyi business umuntu aravuga ati ariko se ko numvise ngo nukuzana abantu, ngewe nzababona. Abantu rero ni igitangaza, ni ukuvuga ngo ni business Imana yagiye igobotora ahantu. Abantu turabafite. Reba mu muryango wawe,
ni aba hafi, aba bantu bose mumbona hariya niba mureba neza inyuma yanjye, ni ukuvuga ngo ni abantu batari abakure, ni umuntu wawe uri hafi, mwarakoranye, mwariganye, ni murumuna wawe, ni so wanyu, ni inshuti yo kwa sogokuru, ni uko nguko biza, hanyuma nawe akagenda abwira sogokuru gutyo gutyo gutyo, akabwira murumuna, inshuti, uwo basengana. Ni ibintu bya hafi, mbese n'ubuzima bwa buri munsi, si ibintu byo gushakisha, kandi si ibintu bisaba ngo amashuri, ngo experience imeze ite, ngo uturuka kwande, ngo ninde wakohereje, reka da. Ni ukuvuga ngo Nyagasani agenda akora ibintu, iyo ukunze ugakurikira inzira bakubwira, ni ukuri iyi business irashoboka. Twagiye turakomeje. Yes. Ubu rero wakwibaza ese iyo business nakomeje kuvuga nsa nk'utsinda ni business bwoko ki? Ni business ikomoka kuri company yitwa Forever Living Products. Forever Living Products rero ni ikigo gitunganya ibicuruzwa by'ubuzima n'ubwiza, kikanabicuruza ku isi hose binyuze mu bafatanyabikorwa bigenga Forever Business Owners. Ntabwo icisha mu mapublicité, murazibona za Coca-Cola, zande, reka da, niyo mpamvu abantu bashobora kwigiraho bagushyiraho question mark. Yo rero ikora iki? Iguha ibicuruzwa, ikaguha abagufasha, hanyuma kandi ikanagena uburyo wunguka. Icyo ukora ni iki? Ntabwo ari ibintu byinshi, ni ibintu bibiri. Umuntu icyo akora ni uguteza imbere ubucuruzi bwa product, hanyuma n'ikoreshwa ryazo. Ahangaha byashoboka ko umuntu yacuruza nk'itabi atarinywa, byashoboka ko umuntu yacuruza simbizi ibintu adakoresha, ariko kugira ngo ukore iyi business, my friend, inshuti zanjye, banza nawe uyumve si ibintu ugiye kuvuga, ibintu ugiye gusohora mu kanwa kawe nibyo koko. Izi product rero ukuntu company yazikoze neza, bituma wanze ukunze, waba utavuga. Hari umuntu utangira iyi business akabaza njye se ko ntazi kuvuga, reka da, irakuvugisha. Hari n'igihe utavuga ahubwo abantu bakabona. Twakomeje. Yego, ndacyari kuri ya company. Ni company mpuzamahanga, ni mpuzamahanga kubera ko ahantu hose ntabwo ari baringa. Hari company zihanze ahangaha ushobora kugenda ukumva izina, washakisha muri Google ntubona ahantu, washaka icyicaro, reka da, yacu rero ni mpuzamahanga. Hanyuma kandi ikaba ari company vertically integrated, nta mwenda, ni ukuvuga ngo nta muntu n'umwe witambikamo hagati aho ngo hari icyo agiye gukora mu guproduza ibicuruzwa byacu. Ni ukuvuga ngo yigirira imirima, igahinga, igatunganya, igasarura, igakoramo product, the final product ya nyuma ikangiraho ariyo yingejejeho, nta wundi muntu wo hagati aho ngaho, kugira ngo quality yayo, kugira ngo ubwiza bwa product kabisa bube bwizewe 100%. Murabizi ko hano hanze ushobora kugura ikintu runaka ugasanga ni nka kopi ya 5. Iwacu ntabwo bibaho rwose. Hanyuma kandi ifite team, muraza kuyibona, ni y'ibikonyozi, ni y'ibikomerezwa. Ntabwo ari kwa kundi ushobora kugenda ugatoragura umuntu, reka ni abantu b'indobanure, hahandi bavuga ati uyu nguyu afitinze neza, arimo neza mu bijyanye na chemicals, uyu nguyu arimo neza mu bijyanye n'intungamubiri, uyu arimo neza mu bijyanye no gucuruza, uyu arimo neza gutyo ku buryo buri kantu kagiye gahagarariwe. Uko nari mbibabwiye rero, ni company mu by'ukuri ikomeye cyane, iri mu bihugu birenga 160. Ibyo bintu murabitekereza, birenga 160. Mwimagine, mwibuke nka companies mwaba muzi, hari nk'abantu tuzi bakomeye bafite nk'inganda nko mu bihugu 3, 5, 10, ukabona nyine ni abantu mu by'ukuri bakomeye. Noneho mwibaze mu bihugu bingana birenga 160. Ese muzi isi ngo igizwe n'ibihugu bingahe?
197. Mwibaze mu by'ukuri aho itari. Mu Rwanda irahari, turaza kubibona mu Rwanda, i Burundi, Congo, Uganda, Tanzania, aho hose. Ubwo se aho itari ubundi ni hehe? Nanjye njya nahibaza. Aho itari hashobora kuba nta n'ikindi kintu gihari, I don't know. Hanyuma ni kampani ifite uburambe bw'imyaka irenga 42. Mwibaze umuntu, ubu ni imyaka 43, mwibaze umuntu ufite imyaka 40. Ufite 30 ni umuntu ukomeye. Ntabwo ari ka kantu ugira gutya ejo bakavuga bati hano hari kampani bashinze dore biro, wajya gusanga nyuma y'iminsi 5 ugasanga nta muntu, ibiro birafunze, nta naho wayibaza ku isi. Ibi rero biratandukanye. Hanyuma kandi ni business ikora mu bijyanye n'ubuzima n'ubwiza, ikaba ari ifite igishoro cy'amafaranga menshi cyane. Ni ukuvuga ngo irakize, twabibonye ko nta mwenda. Iyi ni kampani kabisa wavuga uti iyi ngiyi nayishingikirizaho singira impungenge. Hanyuma rero muri izo produit ikora ni iya mbere mu gukora products zikomoka ku gikakarubamba. Mbabwiza ukuri, igikakarubamba niba hari umuntu utaragikoresha, niba hari umuntu utanakizi, ibyo byose iryo zina urarizi, byanze bikunze hari ibintu umuntu afiritira ati iki kintu gikoze mu mbese bakakubwira nk'uruti utumva utanazi. Reka da, ni ibintu bifatika bizwi. Hahandi igikakarubamba imbere mu mubiri n'inyuma nugikoresha ntabwo uzaba deshe. Ikaba iya mbere. Buriya ibintu product dusanga ku isoko hanze aha uzasanga banditseho hariho urubabi rw'urukakarubamba ariko nta kashe, kubera ko kugira ngo iyo kashe iboneke nuko haba harimo byibuze 15%. Izacu rero zigeza muri za 90 kuzamura. Hanyuma tukaba ba mbere mu gukora product zikomoka ku nzuki. Ni ukuvuga ngo ibyo byose muri abanyarwanda cyangwa se muri abanyamahanga, simbizi niba ari umunyamahanga urimo hano, iyo bavuze igikakarubamba umuntu aremera, ariko noneho iyo bageze ku buki, ubuki se hari icyo wabushinja? Hari ibintu umuntu ashobora gutekinika muri za terime zadutse, ariko ikintu cyitwa ubuki turi abambere mu gutunga, mu kugira ibikomoka ku nzuki no mu buki. Hanyuma kandi nk'uko nabibabwiye, iyi kampani yagiyeho mu 1978, ikorera mu bihugu birenga 160, hanyuma nta mwenda ifite. Ntabwo ari izo product gusa twagiye. Hello? Yes, products dufite ni nyinshi cyane, ariko muzo nafashemo nahisemo ni iyi ngiyi kubera ko ndi umucuruzi, kubera ko mbahamagarira gucuruza. Iyo umuntu agiye gucuruza ahera ku kintu gifite inyungu nyinshi. Niba ushaka gucuruza rero, hano hari products ni ukuri ndayibashimiye, ikurayo umuntu. Abantu bakoze C9 challenge mbibutse, aha hantu twarahazamukiye. Iyi C9 ntabwo ndi buyitindeho, ariko ni produit wayifata, donc wayikoresha, wayicuruza biraryoshye pe. Ntushobora kuyikoresha waba ushaka gutakaza ibiro, imyanda n'iki, ntushobora kwikoresha ngo umunwa wawe ukomeze ubikirage, ntibishoboka. Uravuga wanze ukunze. Harimo abantu bavuga ati njyewe nabibabwiye ntabwo nabasha kuvuga. Niba tutavuga kandi wumva ntabwo nzi feelings uburyo nazivuga mu magambo ngo byumvikane, ariko iyi C9 umuntu ayicuruza iyo yayikoresheje pe barabizi abo ntavuze aha ngaha, ariko iyi ni product nziza cyane yo gucuruza no gukoresha. Hanyuma kandi tugira product nyinshi cyane ku buryo ntazirondora. Umuntu wagutumiye azaguha details, cyane ko nababwiye ko iki kiganiro kirimo ibice bibiri. Wenda mvuye ku ma product muzabona nimukomeza kuza tuzagera tubibabwira. Najya noneho ku bantu batugejejeho iyi business. Twagiye
Yes, ahangaha murabona abagabo beza cyane. Nari nibajije ngo ni kubera iki atarimo umudamu, ariko ndebye neza nsanga arimo. Ariko igihari ni uko natwe twazamutse twagiye. Hano rero hari umugabo navuga ngo Imana yahereye umugisha muri business. Iyo yari afite mbere yarayiretse, hanyuma agenda arobanura abantu b'intiti, abantu mbese bizewe, hanyuma bakora itsinda rikomeye rifite experience, rifite ubunararibonye, hanyuma bakora niyo team, niyo management ya company ya Forever. No kuvuga ngo ni abantu bakomeye, si kwa gushakisha, si ba bantu bashaka indonke, oya, ni abantu bafite criteria, ugiye umwe kuri umwe wakumirwa. Twakomeje. Company ni Inyamerika, ntabwo nari nabibabwiye, ni Inyamerika, iri Arizona muri Scottsdale. Hanyuma iri ariko nk'uko nabibabwiye mu bihugu byinshi bitandukanye. Hari aho ngaho muri Amerika, hari no mu Buholandi. Muri Amerika hakorerwa product Aloe Vera of America, product zikomoka ku gikakarubamba. Hanyuma izindi bahaye forme y'utunini zikomoka no mu bindi bintu bitandukanye, imbuto n'imboga zitandukanye no mu biti bindi, zo zikorerwa mu Buholandi. Twagiye James. Yes, ahangaha rero ni bimwe nababwiraga, company yacu ni company isobanutse. Uyu ni managing director Enos n'umudamu we Enos Salema. Nibo ba managinga Forever Rwanda, Tanzania, Burundi na Zambia. Ntabwo ari ibintu by'ifitirano, ni ibintu bifatika. Ni ukuvuga ngo muri akanya wanamuhamagara, wamwandikira. Hari ibindi bintu company ziri hano hanze usanga bavuga umuntu nyine ugasanga ni abantu babaringa, twebwe ni abantu bafatika kabisa. Yego, twakomeza. Mu Rwanda rero ushobora kuba ufite amakuru atandukanye. Ni Forever bite, yarapfuye, yarazimiye, ntikibaho? Reka da, Forever uyu munsi irahari cyane. Ahangaha turimo kureba area manager Hakizimana Gilbert, dukorera hariya Kicukiro, hariya kuri Inindi House, hariya hafi na Sonatube. Ni ukuvuga ngo Forever irafatika, irakora mu buryo buri officiel, imisoro iratangwa, ntabwo ari ibintu byo mu kinyuranyindo, ntazi uko bimeze. Twakomeje. Yes, ubwo rero iyo Forever ubundi nababwiye ko ari company ikora ite? Iracuruza, ariko icuruza gute? Ntabwo icuruza nk'uko dushobora kujya muri Nakumatt ngo tugure ikintu, hoya. Na hariya mberetse Kicukiro ntabwo wajyayo ngo uvuge ngo ndashaka Aloe Vera, ngo Aloe Vera gel ngo bayiguhe uyinywe. Nono, ni ukuvuga ngo ikora mu muyoboro witwa network marketing. Network marketing ni iki rero? Ni uburyo bwo kumenyekanisha no gucuruza ibicuruzwa by'ikigo runaka binyuze mu ruhererekane rw'abantu. Ni icyo cyonyine, ni ukuri. Uburyo bwo gucuruza no kumenyekanisha ibicuruzwa by'ikigo runaka binyuze mu ruhererekane rw'abantu. Ahangaha rero uzasanga hari ibindi bintu byiyitirira network marketing, ariko ugasanga produit ni iyihe, ugasanga ni nk'agakingirizo, ugasanga ufite product n'udufaranga runaka, mbese ukabona mu by'ukuri hari ikindi kintu kiri behind kitari ugucuruza. Iwacu wacuruza ukaryoherwa pe cyane cyane, muraza kumva amatemoignage. Hanyuma kandi ntabwo, nubwo tuyita nshyashya mu Rwanda, ariko ntabwo ari nshyashya comptel, ariko ugereranyije n'uko ubundi bucuruzi busanzweho ni nshyashya, kuko yagiyeho hagati y'imyaka 1920 kugeza mu 1930, n'ubundi itangirira muri USA, California. Hanyuma kandi hari uburyo bwinshi bwo gukora iyo network marketing. Hari ubwo bita unilevel, hari ubwo bita binary, hari ubwo bita breakaway, ari nabwo dukoresha. Hahandi nta limite dufite, uracuruza uko ushaka, hanyuma kandi ukinjiza abandi bacuruzi uko ubyifuza. Nta muntu duhekesha inyuma y'undi. Ni ukuvuga ngo niba nakubwiye business ukayishima, uraza uri direct, ari jye Muranga, ari wowe, ari jye nawe.
ntabwo ndi bubitindeho ariko hari businesses nyinshi zigiye zitandukanye zikoresha network marketing ariko ukazacunga ibyo bintu nababwiye ukazacunga si business ifite produit irahari ntabwo ari akantu k'agakingirizo kugira ngo ese iyi business hari uruganda rw'iyo product rufatika ruri hehe izo product se zirakorwa koko ese ibarizwa hehe mbese hari ibintu byinshi byo gushishozamo kuko hari iyo abantu babonye ibintu murabizi n'ubu ngubu ushobora kugenda ukabona hari ahantu hari boutique igenda pe ubona hari abakiriya ukazasanga ejo mu gitondo undi yaje adometseho indi kandi neza icuruza nka bya bindi ukibaza ukayoberwa n'aha ngaha rero naho hari umuntu ureba akavuga ati njyewe nta bushobozi mfite nyine bwo gukora nka Forever cyangwa se kampani runaka yindi ikora neza reka nanjye nzana akantu kanjye yes hanyuma rero umuntu yatangira gute gucuruza mu byo kampani iguhereza twabonye ko iguha product ikaguha n'abagufasha hanyuma ikaguha na marketing plan nigena uburyo bwo gucuruza n'ubwo guhemba ahangaha rero nibwo tugiye kureba twagiye James yes mu buryo bwo gucuruza rero ntabwo kampani igira mu buryo bwo gucuruza iyo bavuze gucuruza wumva igicuruzwa ukumva n'ifaranga ibicuruzwa byacu rero bigiye bifite agaciro ako gaciro niko bita isese isese ni ukuvuga ngo iryo sese ringana n'iki iryo sese ringana n'amafaranga y'amanyarwanda n'amafaranga y'amadolari n'amafaranga y'amarundi gutyo ariko ku buryo product niba dufashe nk'iyi sabune hand soap ni ukuvuga ngo agaciro kayo mu Rwanda niba ari 0.62 cc ni ukuvuga ngo ni Burundi niko bimeze na hehe niko bimeze noneho bagende bajyanisha bitewe n'ifaranga byo muri icyo gihugu uko mubibona rero amasese yagiye atandukanye ibice bigiye bitandukanye ni ukuvuga ngo uko buri product igira amasese menshi ni nako igira agaciro kanini twagiye kugira ngo byumvikane ego noneho tubonye ko iryo sese muri ya marketing plan mu buryo bwo gucuruza no guhemba kampani yashyizeho ikindi kintu cyitwa inzego n'uburyo ki ayo masese agena izo nzego wowe watumiwe uyu munsi uramutse uje ukarangura product uzarangura product zigera ku masese nibura 2 icyo gihe iyo ugejeje ku masese 2 iyo ugitangira tukwita preferred customer warangura amasese 2 ukitwa assistant supervisor ayo masese 2 iyo ugitangira ushobora kuyakora umunsi umwe ushobora kuyakora mu minsi myinshi ariko ku buryo bitarenza amezi 2 utayaranguye iyo utayagejejeho ubwo nyine uba ukiri preferred customer icyo gihe urangura wungukirwa amafaranga 5%. hanyuma iyo uvuye ku masese 2 mu by'ukuri ku masese 2 niho uba watangiye kwitwa umucuruzi iyo umucuruzi rero wanyuzwe wabonye amafaranga agira ate nawe arangira abandi bacuruzi ari nayo mpamvu iyo yabarangiye mu gihe kitarenze amezi 2 akurikiranye bakakora amasese 25 icyo gihe yitwa supervisor icyo nari nibagiye kubabwira nuko assistant supervisor we abatangiye kunguka amafaranga 30%. ni ukuvuga ngo kampani ujya kurangura bakakugabanyirizaho 30% mu gihe preferred yatangije yagabanyirizwagaho 5%. Supervisor rero ni umuntu ukomeye abatangiye kujya mu bayobozi arangura agabanyirizwa 38%, hanyuma kuri timu ye y'abamuri munsi akabahemberwa 3%. tukajya kuri wa mu supervisor wagize abandi abandi warangiye business abandi bantu bituma aramutse agize amasese 75 mu gihe kitarenza amezi 2 akurikiranye yitwa assistant manager ubwo asigara arangura agabanyirizwaho 43%,
hanyuma akabona ku muntu kuri assistant supervisor 13%, akabona kuri supervisor 8%. Uyu muntu rero iyo ntabwo ndibabwire byinshi, ntabwo ndibujye muri detail kubera ko umuntu wabatumiye azabibafashamo, kuko uyu munsi ni ngewe uhari, ariko twese tugiye dufite ubumenyi ko biri mu nshingano zo kugira ngo ubashe gucuruza. Umuntu rero ukomeye hano hejuru ni umuntu witwa manager. Manager aba agomba kuba afite byibuze mu mezi 2 akurikiranye amasese 120, cyangwa se mu mezi 4 afite amasese 150. Ni ukuvuga ngo aba yararangiye business abantu batandukanye, na ba bakiriya be bashimye za product bagenda babwira abandi, kuko iyi business kugira ngo bayikore gutya nuko basanze umukiriya wanyuzwe aranga kurusha uko publicité wayibona kuri televiziyo, kuri radio n'ahandi hose, muri social media n'ahandi hose. Hejuru kuri manager rero, hejuru yo kubona amafaranga atandukanye tuza kubona mu kanya, hari ibindi bihembo by'inyongera: Ego Manager, Forever to Drive, Global Rally. Ni ukuvuga ngo ibi bintu ni ibintu bazabaha muri detail nimushima ubu buryo ki turimo gukora. Twagiye? Yes. Mu by'ukuri ndimo kwihuta kubera ko ndeba iminota nayiriye, ariko si cyane. Aho nshaka kugira ni aha ngaha rero. Wa muntu we watumiwe uyu munsi, urashaka iki? Urashaka gucuruza, urashaka amafaranga, kuko ibintu byose twabonye, amashuri, ingendo, ikiruhuko, byose nta faranga nta buzima. Yego turavuga ngo amafaranga ngo niki, ariko se amafaranga adahari byagenda gute? Niyo mpamvu ushaka ko nsa nk'utinda hano gatoya. Uko twabibonye, iyo utangiye gucuruza hari ikintu rwose umutoza wawe azagutoza kigakunda. Iyi business iyo uyikoze neza, iyo utangiye kuyikora neza, ukora icyo twita amasese 4. Amasese 4 twabonye ko kugira ngo winjire utangire gukora business uba wakoze 2 mu mezi 2 akurikiranye, bitarenza amezi 2 akurikiranye. Iyo wamenyereye gucuruza rero, abantu barashinye product, noneho ukora amasese 4, ukaba rwose uri umucuruzi kabisa utangiye kuryoherwa. Ndavuga utangiye kuryoherwa kuko muri business yacu nta limite, ni wowe wenyine wimanyuriraho. Niba ushaka 100 ni urabibona, niba ushaka 200, gutyo biraterwa n'icyo ushaka. Wowe urashaka ngahe wowe watumiwe mbese? Ntabwo rero nabashije kumenya aho mwese aho mushaka mwifuza, ni nayo mpamvu ngiye guhera ku murongo. Mu by'ukuri uyu muntu ubanza nababwiye witwa preferred customer, ugabanyirizwa 5%. Mu by'ukuri usi abatari umucuruzi, abari mu kibuga, mbese navuga ngo ni igishoro. Hano hari inyungu yitwa 56,000, ariko ngiye sinjya mvuga ko ari inyungu kuko nta nyungu iba yakaza. Ariko ni mugerero kuri assistant supervisor. Assistant supervisor wakoze ibikorwa bye neza nkuko abihamagarirwa, agakora amasese 4, abona 429,800, kuko isese rimwe yacuruje kuri detail 243,483, hanyuma akaranguza 186,221, inyungu ku isese rimwe ni 97,268, hanyuma inyungu yose ku masese 4, kubera ko yubahirije iryo hame ryo kuba umucuruzi uhamye, akabona 429,800. Tubwizanye ukuri, mumbwire na kahe kazi umuntu akora akabona aya mafaranga. Nababwiye ndi lisansiye, nahembwaga 140, hanyuma wenda kubera ko nagize ikigo cyiza ngo gitanga prime nini, nkabona 80,000. Mugende mubaze abaturanyi, murebe abantu bakora mu mabanki, murebe abantu bakora mu tundi tuzi dusanzwe, muzasanga aya mafaranga ari menshi cyane. Kandi iyo umenyereye business, aya masesa narikora. I'm telling you, ndi umuhamya cyane pe. Rero reka tujye kuwitwa supervisor. Supervisor ni umuntu nawe utangiye kuzamuka, utangiye kujya mu bayobozi.
iyo akoze bya bikorwa bingana n'ibya assistant supervisor abona inyungu ingana n'ibihumbi 431,688. Tukajya kuri assistant manager wakoze amasese 4, uko tuzamuka niko ibikorwa bigenda byoroha, ariko bisaba ngo ubihe umwanya ibi bintu, ubihe ubumenyi. Ni ukuvuga ngo ubumenyi, umwanya n'uwawe, igishoro n'icyawe, n'icyo ushaka n'icyawe, umuntu waguhamagaye, umuntu wakwijije muri business, ubumenyi azakuvunguriraho kubera ko mu by'ukuri umwana yiha ingobyi. No mu ishuri iyo twigisha baguha nka 20%, ibindi 80% byishakira. Ahangaha rero murabona abamaze kubona 488 yacuruje gusa. Hanyuma murebe umuntu witwa rero manager ngira ngo ntabwo nababwiye ko uyu munsi ni urwego ndiho. Iyo manager wakoze neza wacuruje gusa abona inyungu y'ibihumbi 545 n'ibiceri 80. Reka rero ubu nababwiye gucuruza gusa, reka mbereke scenario y'uburyo ki mu by'ukuri iyi business nta yindi bisa. Nukuri muzanabaze n'izo zindi zose network marketing ziri hano mu Rwanda muzasanga nta isa na Forever. Niba ushaka gucuruza doraho gukorera nahangaha, ntabwo ari uburyo bwa publicité. Yes, uyu muntu rero ni Elizabeth mureba hano uko nabibwiye. Ku rwego uyu munsi ndi manager, ariko nubwo ndi manager uyu mwaka urasiga ndi senior manager ufite aba managers at least 3. Yes, ubwo muzabyumva bazabaha detail. Uyu muntu witwa Elizabeth akiri supervisor murabona mu kwezi kwa 6, mu kwezi kwa 7, mu kwezi kugeza mu kwezi kwa 7 yari wa muntu urimo kubona yacuruje na team hagati y'ibihumbi 405,421 byari amafaranga kubera ko nabaga ndi mu rugo. Wa mwanya nashakaga narawubonye, product narazikoresheje ziranyura, ndetse nabona zihaye zarabanyuze, barishima baranandangira abandi. Ariko noneho ntabwo bigarukira aho ngaho, kubera ko iyo wanyuzwe ucuruza n'abakiriya bakanyurwa, ni ukuvuga ngo barakurangira nawe ukaranga business. Noneho mu kwezi kwa 7, mu kwezi kwa 8 nibwo nari ntangiye kuryoherwa na business, ko nari ntangiye urugendo rwa manager, aho umuntu akora rwose. Iyo umuntu afite intego, iyo umuntu afite icyo ashaka kugeraho, no kurya ntiwarya ariko ugashyirwa icyo ushaka kukigezeho. Uru rugendo rero rwa mbere ruhire ni muri 2020 muri kiriya gihe cya covid, mu gihe ibi utundi tuzi twahagaze. Mu kwa 8 rero uko mubibona aya mafaranga 922 narayabonye. Mu kwa 10 narayabonye, mu kwa 11 narayabonye 1,807,000 nacuruje. Hanyuma no muri team mu kwa 12 ho byabaye igitangaza, aho nacuruje 1,800,000. Hanyuma ubwo bigenda bijyana n'amasese n'inyungu kuri manager. Ntagiye muri detail, ariko wabatumiye azayibabwira neza, ku buryo nimureba ntangiye nko mu kwezi kwa mbere. Mu kwezi kwa mbere ntabwo ndajya munsi ya 1,5 million. Kandi ubu ngubu wenda wareba harimo amastrategy, uko nababwiye ko hagomba ubumenyi. Hari igihe nyine bizongera bikabuminga, ariko icyo nzi nuko ntashobora kujya munsi ya 1,5 million, kuko Nyagasani muri business yatanzemo umugisha. Muntu watumiwe uyu munsi, nubwo mvuga ngo ni Nyagasani neza, yakoreye mu bantu, yakoreye muri Prof, akorera muri James, akorera muri Mama Allen, akorera muri Mama Jean, akorera mu ba downlines. Ndababwiza ukuri iyi ni business. Namwe mwibaze mwarimu hembwa 100 ubu akaba ageze muri 1,500,000. Ntabwo mushobora kubyumva. Ndibuka James ambwira ati ese ifoto yawe iri he? Reka da wakwifotoza se haryo bigiye kugenda gute? Ni ukuri ndababwiye ngo umuntu agutumiye umubwira uti urankunda, wabona ari yawe wabona atari yawe, umenye ngo umuntu agutumiye akwifuriza icyiza, ku buryo iteka ryose nsabira umugisha Prof Eugene. Reka rero James akomeze abagezeho gahunda ikurikira. Murakoze cyane kuntega amatwi. Asante sana.
Yes, super champion Elizabeth, turakoze cyane ku kiganiro cyiza cyane uduhaye kivuga in brief business. Burya ubuhanga aho buri ni ukumenya utese nakungukira hehe. Buri gihe iyo ntekereje kuri business ntekereza ibintu bitatu. Icya mbere ntekereza ese ikintu ngiye gucuruza cyaba gifite isoko, ese kirakora. Products zo zirakora ku batumirwa bacu. Icya mbere tugushishikariza wowe ni ukuzigerageza. Iyo wazigerageje ukabona zikora, burya uratangira ukamamaza icyo ubona ko gikora. Ibyo rero ni ubunyangamugayo bukomeye cyane buzatuma utagira umuntu ubeshya kuri ino si muri business. Icya kabiri ni ukureba ese iyi business irunguka. Ese nunguka amafaranga angana iki njye nindamuka ibi n'ibi mbikoze. Iyo ni ingingo ikomeye cyane nubaha, ngarukaho, nkanashishikariza buri wese kubaha ku rugero rukwiriye. Kubera ko iyo usanze wunguka, imagine kunguka 30% ku mafaranga wacu kuri buri product wacuruje. Iyo ni inyungu ikomeye cyane ku muntu wari wese ushaka gukora business. Urwego rw'ubucuruzi nk'uko yabivuze mu rwego rwa assistant supervisor. Icya gatatu buri gihe kinyubaka, ese iyi business ngiye gukora ifite products zikora, ifite inyungu, ese igihugu ngiye kuyikoreramo kirayemera. Uyu munsi Forever iremewe mu Rwanda kuva mu 2008 kugera ino saha. Forever iremewe mu Rwanda, irasora, tugira umusanzu ukomeye cyane mu iterambere ry'igihugu mu misoro dutanga. Ibyo rero bituma dukora twemye nta gushidikanya ibyo dukora kandi tukagera ku ntego zacu. So amazina yanjye nitwa Butare James, yakomeje kumvuga. Ndi umwe mu bafatanyabikorwa ba Forever, ariko igisumbye kuri ibyo nkaba ndi naratorewe guhagararira abandi ba FBOs cyangwa se abafatanyabikorwa ba Forever hano mu Rwanda. Mu rwego rw'akarere dufite umuyobozi uduhagarariye mu ba FBOs, ari nawe nkomokaho, yitwa Atwine Allen. Nanjye nkaba ndi manager today. Sindi butinde cyane uyu munsi, singamije kwivugaho cyane, ahubwo ngamije kubereka ubwiza bwa Forever. Nyizi kuva 2009, ariko natangiye gukorana nayo kuva 2013 part time. Numvaga atari umwuga wanjye, nizubukanisha ubusanzwe, ariko ko umubyeyi wanjye yayikoraga umunsi ku munsi, akantuma mu biruhuko nkiri muto, nkabona inyungu igiye irimo, nkabona uko product zihindura ubuzima bw'abantu, nakunze Forever. Gusa numva sinshoboye kuvuga, numva nta network mfite, ariko nkakomeza kuyikora buhoro buhoro kuva 2013, nibwira abandi part time naniga mekanike. Mu by'ukuri 2015 nibwo naje kubona ko nigiye kubongereza. Hari umuntu wari wa joininze Forever 2013 nk'igihe na joiningiye. Muri 2015 atangiye kwinjiza 2,000 by'amapaundi ku kwezi. Byampaye bine apana 2. Byampaye kubona ko business ishoboka, bidasaba igihe wayitangiriye, bidasaba uwayikubwiye, bisaba wowe kuba ufite icyo ushaka, nk'uko Champion Elizabeth yatangiye abibabwira, kuba ufite icyo ushaka kugeraho, ikindi ugahaguruka ugakora, kuko iterambere riba rihagaze mu biganza byawe. Ibyo rero narahagurutse icyo gihe ndakora, kugera uyu munsi sindaregreta ku cyemezo nafashe cyo kuba full time kuva 2015. Ubu ndi mu mwaka wa 6 nkora full time Forever. So yampinduriye ubuzima. Ndubatse n'umukobwa w'imfura na madamu, tukaba dufatanya gukora business. Ikikomeye guhereza time n'umuryango wawe. So rero twinjiye mu gice cyiza cyane cy'ibihembo by'inyongera. Hari igihembo cy'inyongera
nyuma yo gucuruza ukunguka, ukubaka itsinda ukunguka nk'uko Elizabeth yabibabwiye, hari no gutsindira amafaranga Forever itanga yitiriye Kaplan imodoka. Hari levels 3, aho level ya mbere yo wayitsindiye uhabwa amadolari 400 buri kwezi kumara amezi 36, ubwo ni imyaka 3. Level ya kabiri yo wayitsindiye ni amadolari 600, level ya gatatu ni amadolari 800 buri kwezi kumara amezi 36. Ikindi gihembo cy'inyongera ni ugutembera no kugabana inyungu na company. Uyu mubyeyi mubona muri no foto n'uwo bari kumwe ni Peter, bari bagiye Hawaii, niho ino global rally yabereye 2013. Soaring, uyu Atwine Allen ari nawe top distributor hano mu Rwanda uduhagarariye mu karere, yari yatsindiye 12,000. So I'm glad kuba ari my sponsor, kandi twese tumwigiraho, ni umuntu uri open kuri twese. Gutembera, icyo ni ikindi gihembo cy'inyongera nacyo gifitemo levels 3. Ariko ubwaha 2017 uyu ni uwa kabiri ku isi, company yari yamuhaye kugabana inyungu, icyo twita profit sharing, Forever byita chairman's bonus. Profit sharing igafata mu nyungu yungutse ikagira motivation iha abakoze cyane, nko kugabana inyungu. Yari yabonye 891 by'amadolari byiyongera ku byo asangwa akora buri kwezi. So rero birashoboka cyane. Igisabwa ni ukumenya uko watangira gukora, aho uhera ku 180 urangura kugera ku 560 ukaranguramo product ushaka. Iyo uranguje 560, immediately ibyo uranguye ubirangura kuri discount ya 5%, ariko bituma uhita ugera ku rwego rwa assistant supervisor. Ibyo uzarangura nyuma yaho ukaba ubirangura kuri 30% nk'uko Elizabeth yabibabwiye. Dufite documents tubagezaho, dufite system ukoreramo. The moment wa decidinze usobanukirwa bisumbyeho ku wagutumiye, ariko ikiba gisumba byose nuko mukorana plan. Koko tuba tukweretse business, ariko iyo plan igufasha guhuza wowe uriwe n'ino business, kuko ni business iri flexible, itari rude ngo ugomba kuba uyikora gutya ni ukuva saa 2 za mu gitondo kugera saa 12 z'umugoroba. Oya, ahubwo ni ukuvuga njyewe mfite amasaha ya naya, nshaka kugera kuri ibi n'ibi, ni gute muri ano masaha mfite nibihe bikorwa nakoramo kandi nkagera ku ntego zanjye. How flexible it is, ubwo nibwo buryo bwonyine ngarukaho nkanashima cyane. So rero niba twebwe dushobora kubikora, nawe wabishobora. Ariyo mpamvu tugiye kwinjira mu gice gikomeye cyane, igice nubaha, igice cy'ubuhamya. Iki gice, ngiye gushiraho indi PowerPoint, ni iminota mike cyane. Ni igice cyo kubereka abamaze kubigeraho. Umwaka wa 2020 twagize success ntashobora kurondora, umugani w'abakoresha urwo rurimi, ni success twese mu Rwanda twishimiye ku rugero runini cyane. Ni success abenshi nabyita nk'ububyutse mu gihe kirekire, benshi bamaze bashobora kumva business ikoreka ku rugero ruto, ariko today ni business iri ku rwego rushimishije. Ni business yahinduye amateka y'abantu benshi muri 2020, uyu mwaka turangije. Muri uyu mwaka nawo turimo, ntabwo irahagarara gutanga umusaruro ukwiye, cyangwa se nakita uri ku rwego rushimishije. Yes, umunota umwe gusa ndiho ndabasharinga the content.
Yes, I believe umwaka wa 2020 watubereye umwaka nakita udasanzwe kuko twageze ku bintu byinshi bitandukanye. Ndihuta ndi buhere kuri 2020. I don't know niba slides ziri kugaragara neza, but I hope ko muzibona abari kuri platform. Ntabwo turazibona. Ntabwo murazibona. Good. I believe ziragaragara this time. It's okay now. Okay. Yes. Reka nihute cyane. 2020 ndayinyuramo, ntabwo ndi buyitindeho cyane. Nshimira all abantu bajoyininze, nshimira aba assistant supervisors aho bari hose muri 2020 babashije kujoyininga business. Ndi butinde cyane kuri supervisors kuko twese iyo dutangirira kuri iyo level ya assistant kuko ni rwo rwego rw'ubucuruzi rwa mbere rutangira. Ariko iyo umaze kwidistinga muri urwo rwego, hari recognition yabaye muri uyu mwaka kuko 2020 yose yaranzwe na COVID. Nta buryo bwo kurecognizinga abantu bwabayeho buri special, so byose byagiye bibera online. So we get chance muri uyu mwaka mu kwezi gushize guhuriza hamwe aba FBOs ariko mu buryo bwubahirije amabwiriza ya COVID, tubagezaho pins zabo. Kireka batarabashije kuboneka muri uwo munsi, ariko kubabashije kuhaboneka aba ni aba champions. Uyu ni Aisha Mukamusonera, she's a supervisor. Iyi ni pin ye mubona mu bururu last year. So rero ndi bunyuremo nihuta. Uwo ni mama Julienne yabaye supervisor. Uyu ni champion Claire, nawe yari yabaye supervisor last year. Uyu nundi champion, izina riragurutse, so sorry about that. Nundi mu champion nawe Kanyindi I think, niba ari Nyampundu, yes, izina yes ni iryo. She's a supervisor, akaba ari part time n'umwarimu nawe. Yes, a champion hano, supervisor youth, uramubona. And hano hari umubyeyi Clemence, supervisor also last year. Ni umubyeyi, she's ari muri 60s, myaka 60 kurenga, you know, and she's doing business well. Wow. Buri gihe iyo ndebye courage agira, imbaraga zo gukora cyane nk'umujene. And there we go, we have Dr. Muganda. He's a gynecologist. He trusted forever. Ubu ari kuri level ya supervisor on the way building his manager business. Yes, there comes managers. So rero champion Elizabeth yavuze level ikomeye, ariko ni level iguhereza ishusho. Nayita nka level yibanze mu byiza bya forever. Manager ntabwo ari rwo rwego rukomeye, ahubwo ni rwo rwego ruguhereza ibyibanze biryoshye bya forever. Byinshi bishoboka ubufunguye imiryango yabyo, kuko hejuru ya manager hariho n'izindi levels, ariko izo levels zose zishingira ku kubaka abandi ba managers bagukomoka. So rero there we go, we have manager champion Clementine. She's part-time muri business. Imagine today she's a manager, yarabidecidinze. There we go, we have champion Rose Mugeni, she's a manager. Wow, oh my god. Iyi pini buri gihe mbonye umuntu ayambaye, sinzi uburyo nabibabwira, ariko like wow.
ipini ni nziza cyane. There we go, champion Esperance. Nawe ni today Rose ni full time, champion ni Esperance aracyari part time, and yabashije kuba manager. Even nawe birashoboka. There we go, champion Elise ni full time today, nawe ni manager. Wow. So becoming a manager ni ikintu kiryoha cyane. There we go, champion Elizabeth. Agafoto kawe, akagafoto karanshimishije, that's why I used this one. Warashimye kabisa. You reached on this level, wishaka koko, and congratulations again. Niwe waduhaye presentation uyu munsi. She's a manager. There we go, champion. Uyu muntu ndashaka kumuvugaho like short. She's been in Forever since 2012. One day I know azabaha ubuhamya, ariko yabashije kumva akamaro ka focus credit. Since then yigeze azisiba, akomeza gukora focus credit size. Yahoze ari umwarimu, yahoze akora muri Mineduc. Today she's full time muri Forever kuva icyo gihe, ariko ntiyigeze arekura Forever, yarakomeje arakora. So ikimataringa si igihe kinini umaze kuri level runaka, ahubwo ikimataringa ni intego zawe kandi ugakomeza ugakora. Igihe kiragera ibintu byawe bigahinduka. So rero nawe last year she kicked manager. She is very happy with this level. I get to know her, namumenye mbere kuko I came in 2013. She was there 2012. Ariko experience afite yo kutarekura ni ikintu mwigiraho gikomeye cyane. Mpamya neza ko ushobora kugera kuri manager mu buryo bwihuse, ushobora no gutinda kugera kuri no level. What matters ni ukuba ufite plan yawe, nta gikuba cyacitse abandi bagezeyo nje biti. No. Focus on your plan, focus on the activities, one day you will shine. Ariko bishoboka byose wakora igishoboka ukihuta. So this is the team that I appreciate, and ndabasaba ko ino image mutayipostinga, just see it, don't do a screenshot. Iyi ni team ya managers, aba bicaye imbere nabo twafatanyije mu kurecognizinga abashyashya muri kubona inyuma bari mu myenda yabo ya manager. I appreciate this team. Turakorana cyane. Njewe nduyo ku ruhande ndibaza muri screens zanyu ni ku bumoso. Team ya managers n'abantu dukorana bya hafi kandi dufatanya mu gutera imbere. So we won't let you down, ahubwo tuzagufata akaboko tujyane mu rugendo rwawe. So I appreciate this team na brand new managers anamaraso mashasha. That's why we are growing faster. So rero muri zira recognition mubonye zose ni from 2020 kugera muri 2021 mu kwa kabiri. There comes 2021 muri uku kwezi dutambutse kwa gatatu. FBO's recognition, like dufite new FBOs, dufite Jean-Luc Ndayicengurukiye. Sorry amazina yagiye yandika nabi ariko ndihuta. New FBOs nize Yuhoraho Venerand, hari Kamikazi sorry Venerande ni Kamikazi, then hari Gahongayire Monique, hari Janine Nizeyimana, hari Olive Mukurira, hari na Yvonne Uwayirege Valentine, hari Umurise Valentine. Then aba naba ni FBOs twabonye 2021 mu kwezi kwa gatatu, and I appreciate champions. I believe tuzakomeza gukorana bya hafi. Urugendo mutangiye niho twatangiriye natwe.
and nicyo gihe cyanyu cyo kwidistinga, cyo kumenya uti ndahera hehe, ndakora iki, ndakorana na uyu mu sponsor wawe. I believe mukorane plan kare gashoboka, ukwezi kwa kane kukubera ukwezi base month to become a supervisor, ku buryo bitarenze May. Mbifurije mwese kuba muri ba supervisors. So there we go, we have brand new supervisors muri uku kwezi kwa gatatu. Isim Joseline Hoberte ni brand new supervisor. Kuba supervisor, massive congratulations for achieving a sales leader level of supervisor by generating 25 CCs in 2 consecutive months. Uyu I believe abigezeho mu kwezi kumwe just, not kumwe I believe. Avuye kuri discount ya 30% ya assistant supervisor, agiye kuri discount ya 38. Guess what? Champions. Ntabwo ari hano mu Rwanda, she's outside. Byatugoye guhuza amasaha ku buryo yaboneka tukumva testimony ye, ariko she's a daughter to champion manager Alice. Ino card yimugezeho, you can do a screenshot, ariko ndanazibagezaho aho muri groups duhuriraho. Another brand new supervisor, Uwimbabazi Patricie. Congratulations champion. Niby'igiciro n'imbaraga zikomeye cyane kumva ubuhamya bwa champion Patricie. She's from Burundi, akorera business ye hano mu Rwanda, yadecidinze kuyubakira hano mu Rwanda. Imagine, from Burundi akaza agakorera business ye hano mu Rwanda, and today akaba ageze kuri supervisor level. And for sure nizera neza ntashidikanya ko atari rwo level ye yo kuba uyu munsi, ahubwo ni level ye y'itangiriro yo kugera no ku zindi nini cyane zikomeye. So turi bumwakirire aduhereze a short story ye, adusharinge uburyo yabashije kubaka business muri new network iri hano mu Rwanda. Yes, Patricie, ndagusaba kwiyanimutinga, kora kuri iyo nani. Yego nabikoze. Oh yes, champion Patricie, uratwibwira icyo usanzwe ukora, ande umwanya n'uwawe mu minota mike, urugendo rwo kugera kuri supervisor mu ncamake. Murakoze cyane kumpa uyu mwanya. Nkuko bakomeje kubivuga, nitwa Uwimbabazi, not Patricie, c'est Patricia. Oh, Patricia, sorry. Ndubatse, mfite abana 3, hanyuma nkaba amashuri mfite A0 muri economy, muri monnaie et banque, nkaba mfite expertise muri microfinance. Akazi nkora ubusanzwe ndikorera consultant in microfinance muri East Africa. Nihuse rero uko namenye Forever nayimenye kera nko muri 2013, ariko bayimbwira nkavuga ngo ni bya bindi by'abateka mutwe, sinanabitega amatwi. Hanyuma muri ka kazi kanjye nza kuzajya gukorera i Burundi 2018, ndiyo niho champion yansensibilije, anyumvisha ibyiza, yanyigishije kuri C9. Mpita ninjirira kuri C9. Mu by'ukuri ntabwo nari mfite ibiro byinshi, ariko nuko nari numvise ko C9 atari ukugabanya ibiro gusa, ahubwo ari ugusukura umubiri. C9 ndayifata, mpita mfatira na murumuna wanjye icyo gihe. Hanyuma mpitangira inyota yo gushaka gusoma ibyiza by'izindi products. Ntababeshye, natangiye gufata izi trainings ku ma product testimonies, bitandukanye kuri company, byose nabitangiye mu kwezi kwa 12. Ejo ubundi jewe navuga ko nakoze icyo bitaga kwihinga.
urumva ninjiriye i Burundi nyuma y'igihe gito ngaruka mu Rwanda, ngeze mu Rwanda ndatakara nkabura uwo mbaza, hanyuma niga ubwenge bwo kwihinga nkazajya nisomera, ariko uko nagiraga ikibazo, nari mfite ikibazo cy'umutwe, narwaraga umutwe cyane, nkarwara n'inzira y'ibiryo, igifu, inzira y'ibiryo yose naho nahoraga mfite ikibazo, nabyo ndabyisomera, gisomye mbona product zishobora kumfasha, ndazifata ndazifata bigenda neza cyane, kandi imyaka yose nanywaga imiti yo kwa muganga ntibitanga product zimfashije. Ubwo gihe mpita ntangira urugendo rwo gukundisha abantu products. Nakwicarana n'umuntu agataka indwara, nkahita nicara nkihina muri Google nkashyiramo ngo diabetes and product and forever living product, nkahita ndeba ako kanya product zafasha uwo muntu. Noneho ntangira kubikora. Mu by'ukuri njye sinabitangiye nka business, natangiye nk'ushaka kwerekana ko izi product zifite akamaro, nkaziha abantu, abo nzihera ubuntu, abo ndangurira nkabazanira bakampera amafaranga njye nari naranguyeho. Noneho haza kugera igihe turi muri lockdown ukwezi kwa 4 kwa 5, hamwe abantu batangiye guhaha ibyo basitoka mu nzu byo kurya, jyewe ahubwo natekereje kuri products. Nibuka ko ari ya manager Gilbert wazinzaniye mu rugo, nari nanamuzi pe, narakomanze nkashakisha ukuntu nazibona tutava mu nzu. Gilbert anzanira products zisanga izindi nari mfite, nari narakuye i Burundi. Noneho muri cya gihe cya guma mu rugo, turi mu bibazo bya covid, ntangira kujya nzifashisha abantu. Noneho mu kwezi kwa 10 sinzi ukuntu nagiye kuri company, nkabona ukuntu abantu barangura cyane, ntangira kumva ukuntu nanjye nabigirira inyota ntibariya ko babirangura cyane. Niho rero naje kuzahura n'umuntu Imana yagize ikiraro kugira ngo nise Marraine Elizabeth, yasanze kuri company, mubwira story zanjye ukuntu naheze mu kirere, sindi mu bo mu Rwanda, sindi bo mu Burundi, ntawe mfite icyo mbaza ko naheze mu kirere. Ati jyewe ndakwa Dr. Elizabeth niho yatangiye kujya antumira, nkakurikira ku mazuma atandukanye, ntangira kuryoherwa. Noneho ntangira kuva kuri bya bindi byo kubwira abantu ko product zabafasha, ntangira kumva ko harimo na business. Nabigenje ntere, naratangiye ndavuga nti ubwo ngiye kwinjira muri business, numvise ko harimo amafaranga, nshobora kwinjiza amafaranga, mbigerageze. Kuko jyewe nkinjira muri ariya mezi 2 ya mbere already nahise mba assistant supervisor. Naravuze ngo reka mbere kuri amafaranga ya assistant supervisor 560, noneho mbikoreshe ncuruza nunguka nshaka inyungu. Narabiranguye, noneho babandi najyaga mpa produit z'ubuntu, ntangira kujya kubabwira nti rero business yabaye business, nabo ntangira kubabwira ukuntu bayikora. Abo nibo byahise binyorohera gukoramo team, niko bahise bumva ibyiza, bumva ko ntazongera kubagurira ku buntu, nabo bahita binjiramo, dutangira gukorana team bitananduhije, kuko harimo umudamu twakoranaga wari ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu ndibyara, harimo abafite donc abari bafite ibibazo bitandukanye, bafashe za produits zikabafasha. Byaranyoroheye guhita mbakurura nkabinjira. Ibyo rero nabitangiye ryari mu kwezi kwa 12 gushira, hari umuntu uri mu kwezi kwa 12 gushira. Hello sorry champion Patrice, abana basabe baguha akanya gato. Ntabwo ari iwanjye jyewe rwose, ndi jyenyine, ahubwo sinzi uriho utuvangira. Oh my god, so sorry. Yeah. Uyu muntu ni Jolie Uwase. Sorry. Yego, ntabwo ari jyewe pe. Okay. Yego. Ubwo mu kwezi kwa 12 gushira, niho natangiye kujya negera Elizabeth cyane, atangira kunyinjiza muri team, nkamenya Zoom zihari, nta Zoom nasibaga, narayikurikiraga, nkatumira
abo mfite muri timu nabo nshaka kwinjiza bagakurikira bitangira kuryoha noneho ndavuga ngo byaba byiza nteye intambwe ba bantu turi kumwe muri timu nkabatanga kubona imbere nkumva ibiryoshye bihari noneho bakazankurikira nibwo rero nakomeje noneho ntangira gucuruza ariko noneho nahise niha intego ndavuga ngo ko ninjiye muri business nari assistant supervisor kugira ngo ncuruze nunguka nuko ntera intambwe nkaba supervisor nkagera kuri ya hahandi bangabanyiriza 38%. Numva ko target ari iyo ngiyo ngiye kwiha ukwezi kwa mbere n'ukwa kabiri kugira ngo mbashe kubigeraho. Ubwo mpita niyemeza ko ntazasiba ukwezi ntakoze personal forces buri kwezi, nabyo ndabikora mbigeraho. Hanyuma ya gahunda nihaye yuko byibuze mfata iminota 30 cyangwa 45 mbere yo kuryama nkabanza gusoma kwiyigisha ku maproduit, ntangira no kubyigisha kubishyira muri timu yanjye nabo ngo batangire kujya babisoma, hatazagira winjira nabi nkuko nanjye ninjiye naba gatangira kujya ajijinganya ejo atazinjira agashaka kugera ku nyungu atasobanuriye abantu produit, nabyo mbibashyiramo. Hanyuma nanone niha byibuze ku munsi abantu 5 bo guhamagara n'abantu 2 byibuze bo kujya kureba, kuko iyo uhamagaye buriya ntabwo ari kimwe no kureba umuntu amaso ku maso. Naraselectingaga nkavuga ngo uyu namuhamagara ariko uyu nguyu tugomba kubonana na face to face. Ngerageza kubikora, noneho at the end of each week nkakora evaluation, nkavuga ngo nateganyaga kugera kuri ibi, none dore ibyo nagezeho. Naba ntarabigezeho nkakora intensive muri weekend ku buryo target y'icyumweru nari nihaye nkigeraho. Abakiriya banje rero benshi n'abantu abo tubana mu kazi aho nkora, abo dusengana, abo bose batandukanye. Nkavuga nkarwana intambara nanone yo gukora follow up. Bariya abantu nabahaye izi products kandi bafashe duke, ko bafashe duke ngomba gukurikirana kugira ngo nizishira bahite bafata izindi zizabone kubagirira akamaro. Hageze igihe cyaho batangiye produit hano muri stock iwacu zitangiye kubura, kandi hari zo nabahaye batangiye gufata tutazifite muri stock. Nyakugira Imana Elizabeth niwe negereye ambwira ko bishoboka no ku umuntu yazituma ahandi. Ntangira ubwenge bwo kuzituma muri Tanzania, ubwenge bwo kuzituma mu Burundi, abantu bakamara produit zifite mu rugo nkahita mbafasha bakazibona. Ko icyo namaze kubona cyo kurwanaho bwa mbere nuko umuntu atabura produit yari yarayitangiye. Yego, hanyuma ubwo icyo naje kubonamwo rero navuga ko ari umusaruro kandi byabera isomo benshi, nuko ubanza kuganira n'abantu muri kumwe ukabaganiriza ku maproduit, ubwabo bakaba ari bo bifatira icyemezo, ntuzagire ufatira icyemezo. Hanyuma ikindi nabonye niriya forces, jyewe forces sinigeze nyitekereza kuri timu yose, numvaga ko jyewe ubwanjye ngomba kubanza kuyikora. Wamaze kugira uriya muco birizana, ntabwo umenye aho byavuye. Hanyuma kwicara, ubonye opportunity yo kwicara ahantu, habaho mwari mu nama igihe muri coffee break, habaho uri mu bukwe, aho wicaye hose ntukazatahe utavuze produit, kuko hari aho uyivuga wataha umuntu akaguhamagara ati nsubiriramo ibya ya produit, kuko bari abantu nibo bakuviramo abakiriya. Ikindi ni kugira produit wowe wiyumvamo ukavuga uti iyi produit ndumva nshoboye kuyisobanura, ukagira nk'ebyiri cyangwa 3. Jewe ubwanjye nagize expertise yo gucuruza C9 gel na omega 3 RTX. Izo narazicuruje nabibahamiriza zonyine, ukazicuruza ukabona wungutse amafaranga afatika, kuko uravuga icyo zakumariye, hanyuma ubivuge n'umunwa wawe ko hari icyo zakumariye, banabibone bamwe bari bakuzi ikibazo wari ufite, urazicuruza ukazicuruza wemye kuko uzi ko hari icyo zizamara. Hanyuma ukagenda wihinga ku zindi kugira ngo n'izindi ubashe kugira gufasha. Muti rero muri aya mezi umusaruro wakuyemo n'uwuhe?
ndahera mu kwezi kwa 12 kuko niho natangiye gucuruza by'ukuri, amezi abanza aho nari ngihuzagurika, ariko nabyo nahereye kuri ya 560 nababwiye. Mu kwezi kwa 12 naranguye amasesi 3 n'ibice 6, ndabicuruza nungukamwo amafaranga 312,996 muri uko kwezi gusa. Noneho mu gukurikiyeho mpita na ya nyungu nyongeraho, ndarangura amasesi 5 n'ibice 3, naho mvanamo inyungu y'475 n'amafaranga 195 mu kwa mbere. Mu kwezi kwa kabiri ndangura amasesi 7 n'ibice 6, mvanamo inyungu y'657 n'amafaranga 413. Aya ni inyungu ku byo nge nacuruje. Hari bababwiye ngo bonus ku bantu winjije, ngo bonus kuri team, ibyo sinabibaze, sindamenya nuko babibara. N'urugamba rwawe James na ariya manager kuzabimbarira, sinzi niko bimeze kugira ngo nizo bonus ziyongere kuri aya nabonye, ariko aya mbabwira nayo jewe nicururije. Yes. Mu kwezi kwa gatatu naho rero nahise mfata ya nyungu. Mu kwa kabiri nafashe ya nyungu yanjye nyongera ku gishoro n'ubundi, niho nahise ndanguraho mu kwezi kwa gatatu hafi amasesi 9, asanga 7 n'ibice nari nakoze mu kwezi gushize. Niho nagiye kubona rero hiyongeyeho n'amasesi ya team, niho nagiye kubona mbona mbaye supervisor rwose mu buryo butanduhije, kuko narwanaga iyo ntambara yo kuvuga ngo reka mfata yanongere ndangure. Target nari mfite yari yo kugira ngo jewe numve ko ngiye kugera kuri hahandi ncuruza noneho ngabanyirizwa 38%. Ibyo mbabwira n'ibyanjye n'ibyambayeho, kandi nkaba narabikoze numva ntago nari bwinjiremo neza. Ndacyafite na bya bikomere byo kuba mu kirere, ndi Burundi sindi mu Rwanda, ariko target mfite hari ya mbere yo kumenyesha abantu produit kuko zangiriye akamaro, zigirira abantu banjye akamaro. Iyo ni target ya mbere nari narashize imbere, kuvuga ngo ntihazagire umuntu ugira ikibazo kandi hari produit zishobora kumufasha. Ibyo nzabikomeza, niyo target nyamukuru. Hanyuma na business, iyi business rero kugira ngo nyinjiremo hari impamvu zabitumye, cyane nkurikije ibiganiro twagiye duhabwa kuri Zoom. Hari abantu numvise umuntu akavuga ngo jewe ngo navuye mu kazi nakoraga, ngo none ngo nabaye full time muri iyi business. Umuntu ava mu kazi kuko afite icyizere ati ndavuga nti okay, nanjye nzabigerageza mbikorane n'akazi nari nsanzwe nkora, ndebe ko bikunda. Hanyuma ikindi cya kabiri hari numva ubanza ari professor yavuze ukuntu ari mu kiruhuko cy'izabukuru kandi akaba yihemba akoresheje inyungu avana muri izi product. Ubwo rero nahise mvuga nti kubera iki jewe nta kwinjiramo ngo ngende mbigerageze. We never know, ejo video yaraje narakoreraga muri East Africa, none ubu ngubu nsa nkaho mfungiye i Rwanda gusa. Ni Rwanda bishobora guhagarara, ariko iyi business nyinjiyemo ntabwo umwana yazasiba ishuri. Numva ko ngomba kuyinjiramo n'amaguru n'amaboko kuko ifite ejo hazaza heza. Icyo nakangurira abatumirwa bari hano uyu munsi ni ugutinyuka bakinjira muri business, kandi bakinjiramo bafite ikintu nabonye cy'ingenzi muri business yacu ni ukuba umunyakuri, hanyuma ugakora ibintu ukunze, ukagira target. Udafite target ntaho wagira. Urakoze cyane really. Narinde mu bantu bategereje this story cyane kuko like nkuko bivuze, burya iyo ufite target ukaba umunyakuri, nta kintu na kimwe ushobora kurata mu byo ukora umunsi ku munsi. Again, all credits ndazohereza kuri Champion Elizabeth warakoze cyane, and ni umugisha ukomeye gufasha umuntu muri business
ariko ni n'umuco dufite mu Rwanda wo gufasha buri wese, kuko business yacu apart from ibyo muri mission statement ya Forever, bimwe mu bintu tugira nuko we create a forever family, ku buryo iyo ugeze mu gihugu ukavuga kuri Forever n'undi ari Forever, kumenyana no kumvikana biroroha kuruta kubanza kwibwirana. Iyo wumvishemo ako kantu kuri an FBO n'undi ari FBO, already you are one family. Kandi gufasha your neighbor gutera imbere ni boost ya business muri rusange. So thank you very much Champion Elizabeth, and umuhate wa Champion Patrice. Mpamya neza ko nibyo utaramenya, uko byose tugenda tubimenya, nibyo utaramenya uzabimenya. Nta kuba utarabimenya nta kosa ririmo, ariko gutinda kubimenya byo bishobora kuzariba. Ariko rwose ni akantu koroshye nk'uko n'ibindi wabaye integrated ukabimenya, n'ibi nabyo I believe vuba hashoboka rwose urabubizi. Ni akantu gato cyane. So tomorrow uzasabe password yawe from office, then password nuyibona cyangwa Elizabeth cyangwa nge twazagufasha uko wayi personalizing. So urakoze cyane Champion. Murakoze cyane namwe. Oh, great. Yes, and another brand new manager in the house ni Champion Utamuvuna Mariette. Is a brand new supervisor. Congratulations Champion Mariette. Ndagusaba kuzamura akaboko kuri Zoom kugira ngo nkwani mutinge. Uyu ni umukobwa wa Champion Elizabeth. Champion Elizabeth on fire. Yeah, James. Yes. En fait, Mariette yagize pane y'imodoka. Oh, so sorry. Buriya nabaye nkucaho hakiri kare kugira ngo mbaze ndebe uko bimeze, ariko na n'ubu hari ibintu by'amapine byanze. Batumirwa barihangana, ariko buriya naho ubutaha. Yego. Ariko in brief, she's a part-time also, and umubyeyi n'umuntu muri character namubonyeho, nahuye nawe one day. Muri character namubonyeho aratuje, n'umuntu ugenda step by step, and agakikinga icyo akikinza apana kukibabarira. So I believe tuzumva testimony ye next time. So rero for today, this is the list yaba brand new supervisors twari dufite. On top of that, muri kuno kwezi gutambutse twagize recognition nziza cyane kumu one and only soaring manager mu Rwanda. Soaring manager wacu mu Rwanda yakikinze Kaplan level 1. Iyi ni inshuro nabara ya gatanu ayigeraho. So ni ibintu bishoboka cyane. One of our top. Tumwigiraho byinshi cyane. Ni imwe muri recognition nubaha cyane. Ntajya ndeka kubwira buri wese, kuko ari mu bantu baryohewe no kuba muri no business. Twese tuvukaho, abenshi turi hano, yabashije gukikinga iyi achievement. Sinzi niba muzi iyo tuvuze chairman is, I mean iyo tuvuze Kaplan ni ingingo ikomeye cyane, nkuko mumubona kuri screens zanyu. This is our soaring manager. Ushobora kwibaza utese soaring manager ni muntu ki?
soaring manager ni umuntu uba ufite ba managers barenze batanu, minimum batanu bamukomokaho direct. So soaring manager afite barindwi, uyu mwaka ari muri gahunda yo kuba sapphire, ariko today she's a soaring manager mukomokaho, yari yatsindiye level 1 umwaka ushize nawe. So uyu niwe top distributor. So birashoboka ibihembo by'inyongera byose Forever itanga yarabitsindiye azi uburyohe bwabyo. So all of you champions mbifurije just ibyiza byose biri hejuru yo kuba manager. Reka mbashimire cyane, nshimire by'umwihariko abatumirwa bacu mwigomwe uyu mwanya w'isaha imwe n'igice turi kumwe. Mbere y'uko nsoza hari umuchampion umwe ni mushya, and he is even on the list ngiye gusorezaho list ya active FBOs. Abantu babaye active muri uyu mwaka wa muri kuno kwezi gutambutse, muranyihanganira nani iri muri PowerPoint, iri muri Excel, ndi busome amazina aba active FBOs. Ariko apart from active FBOs dufite na brand new assistant winjiye ukwezi kwa gatatu witwa Elvis vraiment igira neza, ntabwo nakwibagiwe. Actually kuri list you jumped out, ariko uri no kuri no list ngiye gusorezaho ya Focus Credit Achievers last month. Nibo ndi buvugeho in brief. All managers kuri no list turiho, all managers aho muri. I don't always mention you kuko kuba manager it's no longer your recognition, ahubwo other FBOs who are not managers. Dufitemo Patricia Uwimbabazi, congratulations for achieving Focus Credit. Dufitemo champion Seraphine Dusenge, congratulations champion. Dufite Sandrine Kibatega, congratulations. Dufitemo Mariette Utamuvuna, tukagiramo Anne Abera, tukagira Josephine Marie Robertine, tukagira Olive Mukurira, tukagira Alphonsine Kanzaire, tukagira Aisha Mukamusonera, tukagira champion Theodette Mukabakunda. Those are the 4 who are not managers, plus the 12 managers who are active, total up n'abantu 25. So champions, congratulations. Iyi list ndayibagezaho in the group. So reka mbashimire cyane ku mwanya wanyu mwatanze, kubatumirwa cyane. Fata amakuru kuwagutumiye, umunsi n'uyu, isaha niyi, ejo ukore order ya products zawe, utangire business yawe umuvuduko ukwiye. Ndabashimiye cyane, nongere nshimire champion Elizabeth waduhaye presentation nziza cyane. Nongere nshimire all FBOs twafatanyije mu gutegura iki gikorwa tukanatumira abatumirwa. Mbifurize umugoroba mwiza, mbifurize umunsi mwiza w'ejo. Mpamagarira aba FBOs bose n'abatumirwa bacu ko ku itariki 8 dufiteho Global Rally izatangira saa 10 z'umugoroba, tuzakurikirana online. Iyo Global Rally ihuza aba FBOs bose bo ku isi mu bihugu 160 birenga. And hari umuchampion nari nkubitiye mu mibare, murambabarira niwe turi busorezeho. Kuri testimony nziza cyane afite, ni umwe mu ba champion bakoze business mbere
uyu munsi akaba yaragerageje business zitandukanye za network marketing. Apart from izo network marketing companies zose yagerageje gukorana nazo, uyu munsi yafashe decision yo gukora Forever nta yindi ayibangikanyije nayo. And iki gikorwa afata icyemezo cyo kugikora nuko afite experience yabonye muri izo companies zigiye zitandukanye. And uyu mu champion nta wundi akaba yitwa Abahirwa Alice. Numwe mu bantu bamenye Forever mbere yanjye, akaba agiye kudusangiza ino experience. Numwe mu bantu bakubwira ngo niba waramenye Forever fata ukomeze wirekura. So champion, mu minota mike cyane ndakwizera kuri iyo ngingo. Manika akaboko kugira ngo mbashe kukwanimutinga. Alice. Okay. I don't see her on the platform. Champion Alice. One second, muting. Second, just muting. Okay. Ndabona like oh, sorry. Oh my God. Yes. Ndabona ya maybe network azamugoye. Okay. Sorry about that. Network azamugoye. Next time that testimony tuzayumva kubayikeneye. And ibikorwa period tugiyemo niyo gukomeza gukorana n'abantu bacu directly. And tomorrow mpamagarire aba FBOs bose ko ku mugoroba tuzabonana for product knowledge no kwitegura iyi gahunda ko nta bikorwa rusange tuzagira muri iki cyumweru gutangirana n'ejo. Gutangira no kuwa gatatu nta bikorwa rusange tuzagira. So ejo tuzaba turi muri preparation ya knowledge kuri product no kwitegura ibi bihe buri wese azaba ari gukora business on her own. Tuzaba twinjiye no muri period yo kwibuka. So nkomeze ku babuze imiryango yabo, inshuti n'abavandimwe muri jenoside yakorewe Abatutsi 94. So mpamya neza ko dukomeze gukomera no gukomezanya. Mbifuriza ariko no gutera imbere cyane no kudaheranwa n'agahinda. Murakoze cyane, muramuke neza.